ngewe rero sinashaka kuvuga kuri uwo muntu nubwo mubye mukunda kumumbaza ariko umuntu wemera mu marozi ntagomba nkorana nawe hakosoke gukora abantu bakore bareke kuvuga badakora ni ukuvuga ngo bakosora amagambo atagira ibikorwa hanyuma uwakoze ntibakamugirira ahubwo niba ashaka bamwisunge bambwira bati bimere biti nabonye akantu wanjye positingi witwa nita pendo yavuze ati shopizi twese turimo kugira ngo dushake iki icyarab ntero umuntu niba adashoboye gukora nave hariya reka guharabika undi ariko wowe nuharabika undakora abantu bazabona wowe uri nk'umusazi kubera ko warerekana ibikorwa wererekana amagambo supaka ni akantu bakomeza kwitsaho uvuga uti mureke amagambo muzane ibikorwa ni bande ubona bafite amagambo menshi ariko ibikorwa kuri sosho mediya kuri yutubi by'umwihariko kubera ko nawe uri umwe mu batunzwe agatoki na bruce merida avuga ati uriya muntu ni amagambo amugize kurusha ibikorwa ndagira ngo icyo kintu gikararifiye neza kuko wagikomeje kucyitseho cyane ndibaza ko burise merodi we yabivugaga ari nko kuvuga ngo navuga ko iyi burise merodi we sinanana muvugaho cyane uriya ni umwana muto urabona ubundi ku rwego nabikubwiye nditse namo nanamo muhammedi de wigimu afite miliyari eshatu z'amadolari ndi umuntu wamanagize mede ikagari ndumuntu ufite konti umunani ndi umuntu we utari umuntu wo kuba nasubizanya ntabwo ushobora kuvuga ngo urushinge ngo warugereranya n'urugi n'ibintu biba bitabitumvikana urubyumva ko ni ibintu ntabwo rero pulisi meridi we n'abandi nabo bose ntaba nawe afite udukorwa dufite duto twe turahari gira uturirimbo twe ariko uyu uvuze supamanage uvuze undi muntu

ntabwo connection ikaraba ni umukozi we nsangira na shebu jean damonte simvugana n'umukozi ye ntabwo imbwa nayikoraho genda gusuhuzanya na nyirimbuzorora nkamubwira inti imbwa zigezeho tuganire abagabo bavugane neza cyane abakunzi ba jrsofisha abakunzi ba nyarwanda akadomo komu aka kanya turi kumwe na supa manaja ni supa nyine ni supa ni nacyo bivuga nyine kuri kontorora ya munani Bro uri supa kabisa asante urakoze jarasi kontororiya munani miliyoni zimaze kuba akayabo abantu bashidikanyije kuri magana abiri nyuma usinyira izindi usinyira izindi usinyira izindi usinyira izindi aka kanya noneho turi muri bulesiti furayi ajensi n'insinyishe kuba nk'uko wari ubivuze mbanze no gusuhuza abantu badukurikiye kuri jarasi tv n'abakurikiye nyarwanda nk'uko wari ubivuze hari abari mu rwanda hari abari mu mahanga ari abaturanyi bacu badukurikira ndabasuhuze kandi ana ibaho umugisha nkuko kokoyauani nkk byose biva mu gukora ari nabyo ngo nshishikarize urubyiruko mm. urubyiruko rumenye ko ub niryo shoramari ryambere mm. iyo myaka yawe uyikoresheje neza ubgifite igihe gihagije cyo kuba watunganya byinshi kandi ukazabaho neza imbere kubera ko iyo ukirimutbaushobora gukora kandi amaraso bagishusya byishobora no gukora twirinda ubuntebwe dukore cyane kandi byiza biri imberhanyuma hmm. hmm. wenda nagira ngo mvuge nko nkkauvie iyi ni niontra hmm. yongera kuri contrat kontra zindinarinsanzwe mit hmm. hari speranza abandi bakora icyo kunwa hari tom transfers hari magazin sports class hari geninfloi center hari power fix hari eh, na garaje ubumwe iyaindi mu modoka ya abo bose rero bose mpamvu bangirira ikizero nuko wabona unyifashishije mu gwamamaza ibikorwa by'ubucuruzi ashobora kugera kuri tageti yabariyemeje mu gucuruza mm. niyo mpamvu na uh, brest fry agency abashinzwe gukata amatike y'ndege bashinzwe gushakira abantu aba, bashaka kuza mu rwanda cyangwa se bashakakujya hanze y'urwanda babafasha mu buryo bwo kuabonea amatikyndege andiikaenda mm. niyo mpamvu rero eo uko aiubiuze ibaye munani kuko ibikorwa biravuga iyo ukora nyine ubona amatunda yo gukora muri show business havugwamo ibintu bibiri iyo ariyo yose ku isi ku bijyanye n'imbaraga hari icyitwa pawa supa agomba kuba afite pawa imbaraga za supa maneje ni izi ni iz'amarozi ni iriminati ni iki kintu ukoresha kibanga ko urumva hari abantu bashobora kubabwira ati supa maneje kuba wenda batakoze hiti ya danje ngo wenda ngo abantu baramuhusha amaduki ye ahuriya umuntu ntiyaba yarakuye dawawa munga yewe nagira ngo mubwire ngo hari umukinnyi bita ngo ni reva andi wisiki ni umukinnyi ukina muri ben minici yo mu budage ni uko abantu batamureba cyane ariko ubu ni umwataka nawe ku rwego nka rwa christian nonard yego ariko ntakunda kuvugwa azwi ndetse na bake n'abakurikirana umupira cyane gusa rero hari abantu bakora ibikorwa bikomeye ariko badakunda kwigaragaza icyo nshatse kuvuga ni iki Urambaje uti ntukunda gusohora ingoma buri gihe ariko uhora mu mitwe y'abantu urahita inga si nkunda gusohora ingoma ariko ijambo ryanjye ni ryo jambo rishobora kumvwa n'abantu bagasangamo ubwenge n'ibigo bikomeye bikarigana kubera yuko ndi isparashoni ofu de yusi ndi motivasiyo y'urubyiruko kandi urubyiruko ni urwo rwinshi kandi urubyiruko rukumvisha rukuganya ibyanga bikunda uba ufite imbaraga niyo mpamvu rero abashaka kwamamaza ntabwo bamamarisha indirimbo ho bamamarisha

kofata ku mavuta yavuze ko buryoherazwa na philippe na impamvu niyo mpamvu uzimpamvu nabyemera noneze ko umuyobozi akubwira ngo nzaguha uburozi wenda utere imbere kandi nawe ugasanga atariho wenda akubajije ariko bagiye bavuga ko umubumbye arira mu rugo none zegereye ku kukubwira niwe ubanze kubaho neza none kujya guca amafaranga yabanje akayiha akareka ko yakuvanamo wowe kandi afite akubwira ko azaguteza imbere akakubeshaho hari umugani mukinnyi wari ngo ibyo yapfurirwa n'abapfuye rero eliminati ya mbere ni ugukora iyo uteye imbere iyo umaze kuzamuka nawe ryarasa aha ngaha uzamutse nako n'ubu warazamutse kuko wibeshejeho urikorera uzumva nawe azavuga ati ryarasa jya mukuzima'' ntujya bumva abantu babivuga ati urajya mukuzima'' uzumva nawe ati yagiye muri riminati yagiye muri firimasoni'' nta buruzi nta firimasoni nta riminati ibaho ibaho ntabwo abantu bajya birirwa bajya gukora bajya birirwa bajya gutonda umurongo iyo ngiyo bakirirwa bayisaba ubukire si ubukire se bashaka n'ibi bufite ariko rero ibanga ryo gutera imbere ni ugukora kandi ukihangana eh kubera ko ari ikiganiro kugira ngo tugende tunabiryoshya waruvuze uti ibyo wari ukomojeho bisa ni ibiganishe muri buruza arik muri rwarwe rwo kubaka entertainment na showbiz ni bande baryoshya showbiz aha ngaha mu rwanda Mfite impamvu ndaza kugikomerezaho ntibande ubone baryoheje shopizi urabizi umwami buriya ntashobora kumenya abasuru shefu we cyangwa abamugaragiye cyangwa abagaraguru umwami aba afite abantu benshi ariko ubu uyoboye shopizi ofu kose ni supamanage murabizi intange perezida wayo intange watangije yutubu kwamamarizaho intange wiswe kingi ovu yutubu koko biriya abantu baranabinyemerera kuko n'igicururizaho cyane n'igiyamamarizaho cyane ubwo rero abandi nabo baranyunganira ariko sinabamenya ni bande bica shopizi shopizi dukeneye ko iryoha ishyuha abayica urakoze cyane abayica ni abahimba ibidafite ibikorwa jela abo bantu urabamenya kuko abahimba nawe bagushinja ariko wowe uri umuhamya wo kubihamya kuko uri kumwe n'anjya yego aha waje ku gikorwa baha ubuhamya bwawe yego kuko wowe niwe watangiye uvugutiye konti ya munani wigeze kumbaza ikintu urambwira uti ariko supamara utibavuga ngo hariya n'uwabiyuma ni wowe utari kusobanura utibajya bavuga ngo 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 ufite shugamama ugutera ariya ugutere inkunga ugushyiramo amafaranga arimo azengiye kukubaza uri umugabo wo kubihamya hanyuma se ushugamamo niwe ujya no muri izo konti umunani zose akababwira ngo ni muri supamanage akazi aya hanyuma azengiye kukubaza nakubwiye ngo iyo umaze kuba igiti cyera imbuto buri wese akuvugaho ibyo ashaka niyo urumva

tatu ngira ngo bitandukanye harimo kunezeza abantu ego tukabasetsa harimo kwigisha abantu nanone nta biganiro bitarimo inyigisho ntacyo bimaze ariko harimo n'ibikorwa ugaragariza abantu hari abantu muri ino shopu izo ubona bavuga nta bikorwa nta bikorwa ku buryo bya nijoro ntaguhaye urugero ntago ndaguha urugero supamanajya mfite konti umunani n'urugero umuntu ashaka avuga ngo supamanajya uriya nta kijyana ngo ni ibigambo gusa ngo ari iyemera uzamubwirute nawe uziyemere nkawe mujye mubansubiza ageze nzongera kuvuga kuko urwego ngezeho wa washobize ni perezida mujye mubavaza abangiza wasu baragiyemera ntacyo nawe uzagende wiyemere nkawe ntibiguhira ukerekana ibikorwa ugasinyishwa n'amasosiyete umunani ubwo nawe kandi kwiyemera byarasi bibi iki ni ukwiyemera mu mafuti cyangwa ukiyemera uhohotera abandi ariko ubu se uzemera abandi utabanje kwi perezida wacu nubavuze ati tujye tuvuga ibikorwa byacu kuko tutabivuga hari abashobora kubituvugira ndetse rimwe na rimwe bakabivuga ntabuko bitari niba wakoze ibintu bifatika byereka abantu banabivuge na birira avuga ngo ukunde mugenzi wawe nkuko wikunda uba wabanje kwikunda urakoze cyane yego aha hanyuma wenda impamvu nakubashije ku marozi na iri ntabwo ari uko wenda ari uwo munsi wabyo cyangwa gukora kuri konti ya munani ni uko ni ibintu biri guturindinga muri shopizi uravuze uti umuntu adakoze ntacyo azageraho iyo firimasoni iyo marozi ntibibaho ushaka kuvuga ko ushidikanyije ku cyo ku mavuta yavuze avuga ko muri shop izabamo amarozi anavuga ko buryohera uzwi na philippe rero nashakaga kuvuga kuri uwo muntu n'ubwo mubyo mukunda kumumbazaho ariko umuntu wemera mu marozi igihe ntagomba nkorana nawe ntabwo ugiye umuntu uvuga ko amarozi abaho uyu ni umuntu wemera ko hari izindi mbaraga z'ibitangazazishobora kuba zaza cyangwa se zatuma umuntu ahindura ubuzima kandi igihe izo mbaraga singe nemera ko zibaho yewe ngemerera ko ukora ugasaba imana igaha umugisha ibyo ukora hanyuma inyenyeri kakugatera imbere impamvu nanjye nabwo nayo imbikomojeho uko nzi ko uru umwe mu bantu batanga superiyanse ivuga ko wakuriye mu buzima bubi ariko ukaba waribeshejeho ubwo urumva wenda niho hantu umuntu ahita avuga ati se uyu mugabo yaba afite izindi mbaraga ntoya ibyo ngibyo ni nk'uko wavuga ngo baraka Obama yari umujyaro wo muri kenyeri kayobora leta zunze ubumwe za amerika ni ugukora cyane n'umugisha w'imana ibyo ngibyo ni nk'uko wavuga ngo uriya mugore ejo bundi twabonye umwirabura yatoreye kuba Visi Perezida. reba nawe amerika ni igihugu kirimo abazungu benshi kirimo abanyabwenge benshi ariko ukabona umwirabura uriya umwirabura bamutoye kuba ariya ni amahirwe ajyana n'uko umuntu aba yakoze rero bibiri navuga ngo tera intambwe imwe n'anyenda hatera mirongo icyenda n'icyenda urashakisha biteka akabureisinga intambwe zawe z'akazi reka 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 njye ku kuntu wambaye n'ukuntu uri kugaragara kuri uyu munsi kuko itangazamakuru ryinshi ryagukamiye bivugwa ko uri umwe mu ba imfurwensazi bakomeye ariko ngo bashyire mbura ni imyenda ariko harya wowe uyumvute magaze rero niyo mpamvu wambura amagaze kuko hari abantu bakubwira bati mpamvu umusirimu rwose magaze rero

ahubwo bose niba yoboke made in rwanda mbambare supamanajya ibyo yambaye niba ari byo magazi binambaye ni byiza kuko nambaye made in rwanda ariko abenshi bavuga ngo ni ubucucu nta busirimu burimo ariko si ubu ukunde urabona nta musirimu uhera hasi keve n'ahahera made in rwanda ubu ni imbere koko irakubereye bro nuko unagira ngo numve icyo ubivugaho nyine nange nagushubije urambwi bitaro bajya bavuga ngo n'uri umusirimu nange ndagushubije yego aba bavuga ngo supamara cyangwa se uyu noneho ni bandera nda ahubwo bose bagana iki urakoze cyane na cyaguwe yaraciwe rega kuko babonye yuko uburyo umwenda ushobora kujya kugura ahantu utoraguye ukaba wawambara bikaba ngombwa ko ubanza kushyuhiriza amazi kugira ngo hatabarimo n'inda z'abantu hirya y'uwo nguyu cyangwa indwara zagutera indwara ku ruhu ibyo ngibyo rero ni we se nta muzungu w'umukene anyway supa karabakarame mu bantu twabonye bagufashije mu gihugu cy'uyu munsi harimo na n'umupasiteri wa avuga amateka n'ibigwi byawe ko mwatangiranye kandi akaba yara gusenge uri kuri nivo ya zeru kugera aho ugeze ku bikorwa bikomeye cyane avuze iki kuri wowe nakubwiye ko ntushobora na rimwe kwibagirwaho wakuyumugisha nayo naramubuze ariko sinzi uko imana yamufashije mbona telefone ze kumuzana kongera kansengera buriya yongera amenya aho igikombe cy'umugisha nk'uko n'ubundi yari yarabaye fondasiyo y'iterambere rya ngegenze yegeranye umugisha ukamanuka ni byanyanditse rero ko amasengesho ye koko akora atari baba pasiteri bishushanya wigeze utanga ituro ni mu ntoki ni wenda ntabwo abantu bamuze ariko a uriya ni umuntu wagiye kwiga mu bintu by'imana ya miniveresite y'imana pedagogi niba ari pedagogi miniveresite y'imana yego yitwaniba ari pedagoi oya pedagoi eoooa ri kwibeshya bibaho mani yari yagiye kwiga teoroji agaruka yarabikamiritse rero twari dupanze ahantu hamwe nari nipanze ahantu mu gipangu nawe ahantu yari apanze hepfo yanjye akajya aza gusengera iyo famiye nuko namumenye ariko aranyikundira nk'uko yabikubwiye akajya abona undi muntu waba w'imbabara ushakisha atangira kuza nsengera nsengera nuko rero nemeranya nabyo ntacyo yabeshye kubera ko twarahuje kandi turababarana ariko ndashimira imana ko ibyo yavuze pe nibyo nibyo rwose ntago ubeshya vava wishingiye kuko yanyibukije amateka yanjye nawe twabanaga kandi nkayibuka nkabona ari nayo kuko ukuri kuzi kandi hari n'ibyo atavuze ariko ibiki yabiciyemo ni ngoko yabuze wigeze utanga ituro ry'ishimwe ku k'umwana nyuma y'ibyakubayeho yiyemegesha rero yose ugenda ubona cyangwa wenda urabiteganya ese ugira ahantu h'idini usengera abantu bashobora kumenya adiresi ya supa idini ryanjye ni umutima umutima niwo dini rirenze ariko ubusanzwe

ujya ujya kuri penitensiya ukavuga ibyaha ntoya usaba imana imbabazi igihe nkange nta njya kubwira padiri byange urumva ko wizera igice ndizera ariko njye mfite nanjye myizere yanjye nemera ko idini ry'umuntu ari umutima w’imbere ya byose hariya naho guteranira kugira ngo uriya ni famiye buriya idini naryo ni famiye ariko ntabwo wajya kubwira umuntu ibyaha byawe ibyaha byawe wibwira imana kuko uko wasenga imana nawe ni usenga kandi ntawe n'umwe umwe ubujijwe kubwira imana uko undi

De faire la communication. Que et puis, oui, que j'ai. Je... Hmm. Okay? <laughs> je peux utiliser la capacité. Je peux utiliser la capacité. De faire la communication et puis je peux communiquer sans problème. Et oui. puis je vivre aussi. Ah, écoute. Eh. Je peux vivre aussi. Uh -huh. N'importe où. Où on parle de cette langue sans obstacle. resa ni ukuntu baka ibiryo mu gifaransa n'ukuntu baka ubwiherero mu gifaransa ejo vu yamange watsa ibiryo mu bwiherero uravuga uti revo dolari feri kari gashobozi nk'ubu yose amakonti umunani ni ikintu gikomeye ni igikorwa gikomeye wita umuntu wese uba urubyiruko cyangwa se abajene nabyo byiza ntabwo tuba twahisemo kuganiriza mu makontorori umunani wabonye nicyo gikorwa gitangaje cyangwa gisumbuye ibindi wagezeho wakuyemo ku buryo wenda n'udukurikiye muri aka kanya yavuga ati iyi ni inyota mpanira umukozi cyane igikorwa cya mbere natangiye gihara sarabizi nkitangira kujya mu bya sosho mediya no kuba mu sosho cyangwa kuba muri shopuze nta modoka nagiraga ntege aganza nteze tugahurira mu gishanga ahantu twicaraga afata akamoto tukicara tugapanga uko dutezanya imbere ntibyakubuzaga gufungura inyama nyinshi tukicara tugapanga uburyo tugomba gutezanya imbere ariko kubw'imana nyine nk'uko akubwira byagiye bizamuka bizamuka nibyo byavuyemo amakontara imodoka ng’izi urayireba izindi nazo urazibona ivuriro naryo urayibona ibiriya byose biva mu kazi supamanageri opito irazwi ya supawusipito irimo irubakwa i nyanza nako yaruzuye ahubwo ikibura ni ibikoresho nabyo birimo birashyirwamo ibyo byose byavuye muri ya makontara n'ibindi bizaza ikinarenze noneho nacyo nashoboye no kubona homba ibyo nabyo niya kontara n'ibindi bitandukanye wenda mfite n'ibindi byinshi si ngombwa ngo umuntu ajye ajya aho avuge byose ariko mu by'ukuri

Kevin bivuze neza urubizi ko habaho abantu baragiye imitungo y'abandi abantu bati aragiye ivuriro rikamwitirirwa muri ubwo buryo njyewe nagira ngo ntusubize ngo ivuriro ni iryange hanyuma abaragira nabo bo ni amahirwe abonwa na bake kuba umushumba si bibi iki ni umushumba mubi urakoze yego aha hanyuma wenda tukiri ku makontra hari kontra wasinye mu minsi yashize na tomu taransifa uravuguti na sinya mu madinari ni akantu kacurindinze cyane kubera ko hari habayemo kwibeshya kuri puresi konferensi ariko ku madinari iyo uvuze ngo mu madinari uri mu rwanda ugasinya mu madinari intego aba ari iyi cyangwa intego aba ari ukubere n'abakomeye n’ibihangange n'abakoresha amafaranga ahenze kurusha abandi bose ku isi babona ko urwego rwa supa managera ruri ku rwego na none rwo gutamira kuri ayo mafaranga kuko supa kuba intanashono figa ibyo ndabishimira tomu taransifazi ndabishimira tomu we ubwe wabitekereje akavuga ati ajya nkwiriye kumuha amafaranga ariko nkamuha amafaranga ari mu madinari kuko ntayavunja mu rwanda noneho bizaba ibindi bindi murakoze cyane wabashije kuvunjisha ubu yaravunjwe ariko iguniya ntirirashira aracyari mpande muri buto ngenda ngendagenda mpfupfu muraho ugakendya uri muri babandi batabitsa kuri banki amafaranga yanyanyabitsa muri banki yose ariko wari uvuze muri butu oya wumva se amafaranga imbanza unyegama twa amafaranga nyanyanya bita muri banki yose ariko kujyana ayo kurya na none kuko u rwanda cyangwa se igihugu gifite umutekano kuyashyira muri butu nabyo ntacyo amake yo kugenda nkura n'abashikajya batara mu nkamwe dusangira nkura muri butu gusa mu mikino igushimisha ni mukino igushimisha njyewe umukino ushimisha umupira w'amaguru ikindi kintu kinshimisha n'indi mikino muri rusange nkunda kugira byumve neza hari imikino ibiri nkunda kurusha indi nkunda cyane umupira w'amaguru nkakunda umuziki ibyo bintu uko ari bibiri ariko hari n'indi mikino yose nkunda kureba vorilante yoheranye ireba basiketi n'iteramakofe ariko umupira n'umuziki ndabikunda cyane impamvu na rimwe gukoma jibona ko n'umupira w'amaguru ugiramo uruhare mu iterambere ryawo muri futubolo nicyo ubona gisa nk'icyarumbye muri football yo mu rwanda muri iyi shampiyona no muri football muri rusange kuko bakunze gutera amabuye mashami abandi batamu ntibiy' aya ni ugutegura dukwiriye gushyiraho ubudahini buto tugategura tugafata igihe tukemera tukababara nyuma tukazishima twarateguye abana bakiri bato hanyuma tukabashakira uburyo ni we mpamvu barimo basaza iyo arimo abasaza ntabwo n’abanenga wemeranye abanenga abanengamashami nemeranya nabo kuko amashami none urwego rwe nabonye ko nanjye ubwanjye ndi umuntu wajya kumuvugira ariko nabonye uburyo asimbuza abakinnyi mbona ko none n'ubwo atoza none nanone abagoye gutozwa kuko bakuze kandi batabonye periparasiyo y'igihe kirekire ariko nanone niyo yabona n'abashoboye urabona ko amashami nawe wabibonye uko igihe wari ugeze kubibona uburyo ahinduranya abakinnyi uburyo ubona ko nawe afite karifikasiyo nziza zo gutoza ariko gutoza ikipe y'igihugu ntago biri ku rwego rw'umuntu nk'amashami kugira ngo ikipe y'igihugu ishobore guhangana n'amakipe nka za marie cameron gana n’abandi bihugu biba dukeneye abatoza nk'uko biriya bihugu nabibiteye imbere mu mupira muri afurika bizana abapuro babakutoza bakomeye bafite fata nk'umutoza none aha ngaha niba ikipe igihugu nkagana yarazanye umutoza watoje mu bwongereza agatoza nka za livapuro umutoza nka avuramu gurante mutuntu watozatelisi uru rumv'urwego ikipe y'igihugu bikwiriye kubona umutoza urwego aba ariho ariko bashame n'umwana mwiza niba umutoza afite amakipe ariko urwego rwo yatoza ariko ikipe y'igihugu ntibabi byoroshye uretse ko natwe twishe byose ntabwo dutegura kandi ntushobora guhisha utatetse yego uzwiho kuvugisha ukuri cyane ku bijyanye n'ibintu byinshi ku buryo ibinyoma biba ari bike utubwishe ukuri wapfuye iki na efuse musanze Musanze ntacyo twapfuye ndishutiye cyane n'ubu perezida aranarwaye ahubwo ndagira ngo umwe poli perezida wamusanze palaside tuyishimira ejo twaravuga nyembwe ko yarwaye ijisho ntacyo twapfuye n'inshuti yanjye cyane byagenze gutya kugira ngo uhabwe miliyoni makumyabiri bamuye miliyoni makumyabiri n'eshanu ntanubwo ari makumyabiri nayo atwaye abakinnyi ambwira ko ikipe itagomba kumanuka kandi koko ntiyamanuka n'umutoza batwarira umutoza w'umunyamisiri adiri ikipe kandi koko ntiyamanuka aranankunda cyane ejo bundi nabwo yaragiye kumva akandi kazi iyi koroni irangiye ibafungura ariko ndasubiramo uko yambwiye arambwira ati hano hari komite iba itanyoroheye mbe ngo unrye amafaranga reka mbanze ndebe icyo banyubakira ngembe ivugiyaho nta bintu byo kujya guhisha reka mbanze ndebe icyo banyubakira bambwiye ngo bafite amafaranga abakinnyi ba make nimba nabankweneye nk'ibyo uwankoreye ubwo ngubwo nanjye nzakomeza mbiwerere dukorane kuko nashatse kukuzana na none ngo uzane umutozo n'abakinnyi barambwira ngo supamanagira kwiba supamanagira rya mafaranga ndamubwire ni perezida ntacyo bitwaye ndanamushimire icyo gihe

ubukwe bwarapfuye bumeze gutya uko waravuga ati ikintu cya nyuma musigaje kubona ni ubukwe bwangiye kandi buzabera muri stade perezida wa repubulika iryo joro rizacya tujya gutora ijoro rizaba ryakeye rizaba ryabaye mu ubukwe bwa supanage bibiri na makumyabiri na kane si kera n'ubundi mwarihanganye n'ibihangane bategereza iryo joro umunsi wazavuga abanyarwanda ngo perezida zatorwa uyu munsi akanama gashinzwe amatora kakabivuga iryo joro tuzaramuka tujya gutoraho umukuru w'igihugu Tuzaba twavuye mu bukwe bw'umusitari w'igihugu supamanage turya turi kugenda dusoza reka tumusabe n'icyo ubona kijyanye n'amashyari ari kuri yutube yutube ni rumwe mu rubuga rwafashije abantu bakomeye barimo nawe bakakwamamaza ukagera ku rwego rukomeye hari ishusho ubona y'abantu bafite amashyari ari kuvuga rwa yutube hari ishusho ubonamo wenda utaranagira icyo usubiza vuba hakosoka iki nyine haba iki nyine uri umwami wa yutube nkuko ubyiyita ntabwo mbyita ntabwo mbyita nawe uri umwami wo kubihamya kwita ikintu ni ukwita ikintu ariko utakiba umwami wa yutube nk'umwami mu bwami bwawe hakosoka iki hakosoke gukora abantu bakore bareke kuvuga badakora ni ukuvuga ngo bakosore amagambo atagira ibikorwa hanyuma uwakoze ntibakamugirira icyarabwo niba washaka bamwisunga bambwira bati bimere bite nabonye akantu mushikiwangiye wanjye postinze witwa nitapendo yavuze ati shopu twese turimo kugira ngo dushake iki mugati ntero umuntu niba adashoboye gukora n'ave hariya reka guharabika undi ariko wowe nuharabika undakora abantu bazabona wowe uri nk'umusazi kubera ko uwarerekana ibikorwa urerekana amagambo supakaka wakomeza kwitsaho uvuga uti mureke amagambo muzane ibikorwa Ni bande ubona bafite amagambo menshi aruta ibikorwa kuri sosho mediya kuri yutubu by'umwihariko kubera ko nawe uri umwe mu batuzwaga atoki na burise merodi avuga ati uriya muntu ni amagambo amugize kurusha ibikorwa ndagira ngo icyo kintu gikararifiye neza kuko wagikomeje kucyitseho cyane ndebaza ko burise merodi we yabivugaga ari nko kuvuga ngo navuga kuri burise merodi wese ntanamuntu sinanana muvugaho cyane ureba umwana muto urabona njyewe ubundi ku rwego nabikubwiye nditse ananana mo muhammede wigimu afite miliyari eshatu z'amadolari ndabizi nda umuntu wamenagenze mede ikagari ndi umuntu ufite konti umunani ndi umuntu we utari umuntu wo kuba nasubizanya ntabwo ushobora kuvuga ngo urushinge ngo warugererane n'urugi ibintu biba bitabitumvikana urubyumva ko ni ibintu ntabwo rero frici melody we n'abandi nabo bose ni abana bafite udukorwa dufite duto turahari gira uturirimbo twe ariko uyu uvuze supamanage uvuze undi muntu ariko abandi bo batagira n'ibikorwa banagaragaza bo sinya ashaka no kubavugaho ni abana bamucishije mu kanwa kugira nk’amuvuga kuko we nibura we ufite n'udukorwa tubiri dutatu ashobora kubwira ati supayi konsolidirimbo nkabimwubahira nkavuge ariko hari akantu uravuga uti mvugana na mo ndatunguke simvugana na mo gusa avuga ngo nsangira nsangiranamo ritari na rimwe noneko ntarakubona ukurakora abona diyamomani diyamomani ko abantu bamubuze kandi nzi ko uriya mutipe ari umushuti we ko ntabwo connection ikora ni umukozi we nsangira na buje wa diyamomani simvugana n'umukozi ntabwo imbwa nayikoraho genda gusuhuzanya na nyirimbuzorora nkamubwire inti imbwa ziyigizeho tuganire abagabo bavugane uravuze ngo simba nimbwa: ariko ibyo mvuga nawe urabizi si ku yahawe akazi na mo ntabwo ubwatewe n'ururimbere mu muso wa wa sipa kandi ngewe nsangira nawe ku meza imwe mo si rimwe si na kabiri abantu bajya kuri Instagram yangega kumva patrick cyangwa se supamanake mbarabonaho amafoto yange na mo tunicaye tunaciringa ni ibisanzwe ariko menya ko bamuhaye kagere urakoze cyane none se namutwariye imari nawe nk'imari ubwo turaganira nk'abanyemari hanyuma wundi yagiye kumuririmbira aricara aramureba ufite ko nabyo uretse ko nabyo kuko ari umwuga nanjye ndirimba akazi si nka gaya ariko rero ntugu nako urutugu n'umutwe biratandukanye dame ahura n'abo bo hasi bando ariko ntabwo uravuze ngo the ben niyanda ko niba muntu wo mu rwanda hano twabonye wakoze agakoryo ko kagaragaza ariko mwena dame wawe arashaka kuba umugabo ni byiza weya uyarambwiye ngo the ben uravuze ngo ntabwo navuga ngo the ben ni imbwa kandi ashaka kuba umugabo kandi igihe agiye gukorana na diamond arashaka gukorana n'umuhanzi wagutse ufite ibikorwa ariko gihebe nakubwiye ngo gisenge mvugana nabi jya mvugana na n'abasebuje babo ariko nabo ni abana bishakira kubaho ndanabikunda insuparashoni ofu de yusi iyo uriye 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 Yeah. Yeah. Mm -hmm. okay. mm -hmm. Je suis content. J'ai le plaisir de, euh, être plutôt avoir la parole avec vous. Euh, je pense qu'on se reverra si Dieu veut parce que euh, je suis installé ici au Rwanda. Et, je vous souhaite quand même une bonne chance, une bonne soirée. Que Dieu vous bénisse, nous sommes ensemble. Merci beaucoup. Que Dieu vous bénisse.